Regio Maria. Igitabo gisobanura Regio ya Maria. Umutwe wa 40. Nimuje mwisi yose mwamamaza inkuru nziza mu biremwa byose. Ivanjili ya Mutagatifu Mariko umutwe wa 16 umurongo wa 15. Guharanira guhindurira kiliziya abantu gukomeza. Kenshi abagatolika baterera iyo bibwira ko abatari muri kiliziya bafite ibitekerezo bitatuma bahinduka. Ni ngombwa kwemera ko ibitekerezo bitari ukuri bigwiriye ndetse abantu basa n'ababivukanye bakabikurana. Ahubwo si umugatolika yabona ukarwanya ubwo buyobe n'ukutemera. Agomba gutinya. Inyigisho za kiliziya n'ubwo zisobanuye ku buryo bworoheje ni intwari ikomeye. Kardinali Newman yabisobanuye muri aya magambo: mfite icyizere gikomeye cy'uko ukuri kuzatsinda. Twitwaje umugisha w'Imana. Icyo shitani ishobora ni ukubuza ukuri kwamamara vuba, ariko ntiyakubuza kugaragara. Umugatolika ajye yibaza iki gitekerezo, yajye yibuka iki gitekerezo. Ukuri kurwanya ubuyobe ntikurakara, naho ubuyobe ntibutuzi uburwanya ukuri. Domestre. Nabyumvise kenshi tubivuga muri iki gitabo. Abo umuntu ashaka kugarura agomba kubiyegereza nk'uko umushumba mwiza yabigira, ajya kubatarura. Si ibyo amagambo yandikwa cyangwa avugwa gusa, imvugo yose igomba koroshya gukunda no gukurikiza ukuri. Ari ibikorwa ari n'amagambo bigomba kuba bishingiye ku kwemera nyako. Nibigenda bityo ni gake cyane abarejo bazakirwa nabi, kandi urugero rwabo rwiza ruzatuma bahindura benshi. Musenyeri Williams wari arikiyepiskopi wa Birmingham yagize ati: iteka tugomba kubibuka ko idini umuntu aribonana undi kurusha uko bari musobanurira. Ni nkuru muri umuntu akongeza akaruhereza undi, nta wundi buryo bwo kuryogeza butari urukundo. Ushobora kuritugezaho n'uwo tubona dukunze. Abatatwitayeho cyangwa batwanga ntibari dukundisha. Kubera ko kwibonanira n'umuntu ari ngombwa, umureji umwe ntiyashobora kugera ku bantu benshi kugira ngo bahinduke benshi. Agomba no kubaha abamamaza idini benshi. Niyo mpamvu umubare w'abareji ugomba kwiyongera. Nubwo haba ubundi buryo izi ngingo zikwiye kwitonderwa. Umurejo ntagomba kwigira kuzajya impaka, ahubwo ni ukugira ngo ashobore kwigisha abashaka ukuri babyitayeho. Agomba kumenya abahindutse kugira ngo arore niba bashyigikiwe n'abagatolika, ndetse bashobora gutorwa bakaba barejo niba babishoboye. Nibo bashobora kuzafasha neza abo bahoranye mu buryo batarahinduka. Abahanga mu byo kwigisha batari abagatolika batugira inama yo guhera kubigeza kwiga gatigisimu hanyuma bakabireka. Byagaragaye ko abenshi batareka kwiga batabitewe n'uko baretse icyifuzo cyo kuba abagatolika, ahubwo n'uko baba barasibye kuza rimwe cyangwa kenshi atari ku bushake bwabo. Gutinya kwabo cyangwa kubona barasigaye inyuma mu nyigisho bikababuza kugaruka kwiga. Umwanya wo gushyikirana n'abifuza kuba abagatolika ntubura. Iyaba gusa abarejo babaganirizaga nk'abakristu nyakuri. Abagatolika bafite ibibarushya cyangwa ibindi bibababaza, umurejo yabagira inama yo gusenga no gusoma ibintu byashobora kubafasha, akabibutsa urukundo rw'Imana n'ububyeyi bwa Bikira Mariya kugira ngo abakomeze kandi abatera inkunga ibazanzamura. Umureje ashobora no kugoboka n'abatari abagatolika bari mu makuba, ariko ntawe ukunda kubitaho. Ibyerekeye idini barabyirinda, ahubwo bakivugira ibindi bitagize aho bihuriye nayo. Abareje iyo bajye bibuka ubwo buryo bwiza bwo kwiyegereza abantu, babigize bati imbogamizi zisanzwe zavaho.
icyo gihe rero n'iby'idini babikunda bikaba byabagirira akamaro. Hari ahantu bagena iminsi yo kwiherera y'abatari abagatolika, gahunda ikunze kubiteye itya: igitambo cya misa, inyigisho eshatu, umwanya wo kuganira bagasubiza n'ibibazo byabo, gufata ifunguro benedigisiyo, rimwe na rimwe bakagarangiriza kuri senema babasobanurira, bishobotse ko biherera mu kigo cy'abihaye Imana, yabatera umutima mwiza utuma ibitekerezo bibi byo kutumvikana bivaho. Dore uko bisanzwe bigenda iyo ababiteguye bamaze kwemeza umunsi bizaberaho. Boherereza bagomba kwiherera agapapuro k'ubutumire kariho na gahunda y'umunsi w'umwiherero. Abarejeho bo muri ako karere cyangwa n'abandi bose bashaka kubafasha nibo bajyana izo mpapuro z'ubutumire ku batari abagatolika, bakanabasobanurira akamaro k'uwo mwiherero. Ndetse byaba byiza ku muntu amenya abatumiwe, akazareba niba twa dupapuro baradukoresheje neza. Agomba kuduha abo yizeye ko bashobora kuza kwiherera. Iyo umurejo yiyemeje gufata impapuro z'ubutumire, aba niyemeje gushakisha umuntu wakwemera kuza mu mwiherero. Igihe cyose azaba ataramubona, izo mpapuro z'ubutumire abitse zimushinja ko atarangije icyo yiyemeje. Abaza kwiherera bamenyereye kuzana n'ababashyikirije udupapuro tubatumira.